Dore ikosa mugira. Mutura Imana nkaho muyirusha ubukire. Mujye muyitura ariko muyibaze ko bwayigezeho. Ndigushimira hari umugabo yavuze ngo Mana niba utananshubije nk'ikimenyetso cy'ibyiza yesi ntahe ndongowe ariko ntahe nzi ko nzarongokwa nyima umugabo ariko mbi ikimenyetso kwari mu nzira ubuzengurutse mu iri teraniro wasanga abantu benshi bafite ibimenyetso by'abakonikoni n'abarozikazi bamwe bamaze kubyihanganira ngo nta wangu kwabaye nahubwo amahembe bagitsikuniye aha undi bakakiroha hano mu rukenyerero ngo hahiga uwihanganira ibimugerageza undi ukuguru bakakurebesha iyi ngo ihanganira ijoro ngo utegereze igitondo ngo inkoko yaba ikitabika undi bagafunganya ababyeyi ngo na Sara arahoze nyine abasenga baranyuzwe nyine undi bagatanga inyatsi bati nk'uko ubwoya bw'imbeba butunguka ariko azacuruza ntiyunguke agacuruza agashora miliyoni akavana mwane ngo n'ubutari ubu bwagize gute ngo bwarakeye ngo shinyiriza ngo hari kurira kwararira umuntu undi akabakavuga bati umunsi y'imbeba yageze mu biro by'umwami ariho azagirira akazi diplome bakayizinga nawe akavuga ngo n'abatayigira barahoze nyine abantu baranyuzwe nyine mani baba baranyuzwe barashigirije washigiriza ngo shinyiriza ngo imbaraga ziba zihari undi bakavuga bati nk'uko iki gisiga cyangara ariko umukobwa we yangara umukobwa akamara intara boshe mu kerarugendo ngo ntacyo ngo nzabana basigaye bwira mwicaranye ngo ntukanyugwe no gukora kwa Satani ababyanze muvuge ngo turabyanze umugabo akajaraza we nyine ku rusengero ngo mbo ngo nizeye Imana ngo yari yaramumpaye n'undi zamumpa nawe niba mujano yego ngo yaranyuzwe mani gore umuntu akagura imodoka ku wa mbere ku wa kabiri gatangira gukorora boshi yari urusenda rw'injuru bakamuhamagara ngo ibyo bibaho mu buzima ngo seko musadarafi ngo ibyo bibaho naho n'abazimu bamuteye ngo arihangana ariko ndashimira umuhungu witwa Eliya wanze agasuzuguro kaba yari n'akabadayimoni nkabatangariza ko uyu munsi hari igitambo gikura agasuzuguro iwawe hari igitambo gikura agasuzuguro muri korari urukundo hari igitambo gikura agasuzuguro ku bashumba hari igitambo gikura agasuzuguro ku bakobwa hari igitambo gikura agasuzuguro muri Alliance hari igitambo kibasha gukura agasuzuguro ku mudamu wawe muvuge ngo kirahari kandi tugiye kugitamba abumva bishoboka bavuge ngo amen perutse gusura umugabo sanga akaboko kagize gutya ndamubwira ariko ndizeye dusenge turebe ko wenda niyitabikorera ko wasenze yabikorera ibiryo byawe ndiye none aya masamaki ndiye n'izi nyama ndi umushumba ndi n'umupastoro muzehe rwose ubu ndabiriye kutambyaye murabizi ko ngira ukuri mvugisha ukuri ukuri kumbamo buri icyo ntakubwiye abari ntacyo mwana idufashe kandi tugerereza arambwira ati rero uku kuboko ni indwara yanjye ni indwara ati ni indwara yanjye nabatijwe ngufite nsezerana ngufite nuku kwibereye ndamubaza ntese ni impano y'Imana cyangwa n'abagome arambwira ati nabonye kuza none se ufite Bibiliya yego wibaniye nako ati nta najana icyifuzo ngo ngiye kugusengera ati y'Imana yagusize niyo kuzaba niba Uwiteka yari yagenye ngo bampereze akanyana haleluya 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 ye ubundi habaho kwihangana hakabaho kwihambira hakabaho kwihambadika ubyihanganira icyo gihe ukabyihambiraho ibyanze ukabyihambadikaho
bitakwica ukabyisha none niba warihanganye ihambire niba warihambiye ihambadike niba warihambaditse byiyahureho ayo namagambo ne tugiye gukoresha nibyangara barakari wawe tuzaza gukorera iteraniro wawe mbe ntegereje nziko teri date nza we nubwitagu himodoka ariko igwi kimenyeso cy'ibyiza kwiyutega ihagarara yego ubwiyutezi ihagarara wenda niyo uzaguriza bwirwa mwicironye ngo iguhe ikimenyetso cy'ibyiza igusheho rubaga impande igusheho za mibe igusheho za diabete igusheho imikasiro igusheho imyaku igusheho igihombo igusheho abakonikoni igusheho ibihato igusheho uburozi igusheho imitsi igusheho umuvuduko igusheho amadeni ababyizeye muhaguruke mutere haleluya imana ibigusheho irabigucaho ibigucaho ariko mvuka ivuganye nawe hari ibindi ushaka kugucaho hari udusigisigi twasigaye igiye kutugucaho itwa Pastor Munezero imba muri paruwase ya Gasasa ndi umugabo ndubatse ibindi muzabimenya mwansuye icyo nzi ndabakunda hari ntashyo mbafitiye ni muzakire turasoma ijambo ry'Imana haleluya giro mwicaranye niba natashe areke yumve ingingo z'ingenzi wenda ntumbyumve byose ariko umve ingingo z'iki urabyanariza ugeze imuhira itangiriro ibice 8 itangiriro ibice 8 itangiriro ibice ni 8 umurongo ni wa 20 tangiriro ibice 8 umurongo wa 20 haravuze ngo Nowa yubakira Uwiteka igicaniro atoranya mu matungo yose no mu nyamaswa zose zitazira no mu nyoni n'ibisiga bitazira atambira kuri icyo gicaniro ibitambo byoswa Uwiteka humurirwa n'umubabwe Uwiteka aribwira ati sinzongera ukundi kuvuma ubutaka nimwakire neza ijambo ry'Imana ntabwo dukomeza iyo hijya bafite bibiliya murasoma nibindi kandi ndajya ndabibutsa kandi ubundi nta nabapfira gushira hanamwe harimo abaributsa abandi ijambo riravuze ngo Nowa yubakira Uwiteka igicaniro mu matungo ye atazira no mu nyamaswa zitagirute zitazira Uwiteka humurirwa nacyo aravuga ati ndirahiye sinzongera kurimbuza isi umwuzure tugeze hano naho mu gitabo cy'abami hari ijambo mwaririmbye nange nshaka kuvugaho igitabo cy'ambere cy'abami ibice 18 umurongo nuwa 36 turagendana nabihuta nuko agejeje igihe cyo gutamba igitambo cyane mugoroba Eliya umuhanuzi yegera igicaniro aravuga ati Uwiteka Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo uyu munsi bimenyekane ko ari wowe mu Bisirayeli kandi ku mugaragu wawe haleluya nkaba nkoze ibyo byose kubwa ijambo ryawe nyumvira Uwiteka nyumvira kugira ngo aba bantu bamenye ko ari wowe Mana kandi ko ari wowe ugarura imitima yabo uwo mwanya umuriro w'Uwiteka uramanuka Uwiteka twika igitambo cyoswa n'inkwi n'amabuye n'umukungugu byose biraka ukamya amazi yari mu ruhave yose maze abantu bose babibonye bikubita hasi bubamye baravuga bati Uwiteka niwe Mana Uwiteka niwe Mana ishimwe mbisomye neza nuko ntari uwanyu ndu wa kure muba mukomye mu mashi ayarahagije ntiharabura mwumpamya amashi y'abantu 800
ni harabura mu mpamya maze nkazakomegwa mu mashinanje hari ikimana ikoze sinasuzugura ibyo mukoze rero aya magambo y'Imana haleluya avuze ikintu Noa yakoze amaze kurokoka umwuzure haleluya hari ibintu yatekereje yatekereje atari ko nubwo turokotse yakoze ibi iracahari naratumye ibikora baracahari ari abantu bari baracahari n'Imana izabahana igizute iracyahari kansubiremo mu byumve neza ujya no kutiga biragatsindwa mbuze uko bimbigoroza ikinyarwanda yabanye umwuzurukamye mbere yo kuja mu isi ngo akore ibintu byinshi aratekereza ariko ibidukize ko mbonye tubikize yego nkabandokotse na madame akaba arokotse n'aba twari turi kumwe bakarokoka ku ibi bintu byatewe n'abanyabyaha nkaba nabonye bakiriho umunsi wongeye kurakaza Imana ikongera igakora ibi yego ndabarebye mbona muri kubyumva neza buriya ndishimye nibongera bakayirakaza ikongera ikarubira igafungura amarembo y'ikuzimo igafungura n'imigombero yo mu ijuru yego ndarokotse nzanye amatayi yego ndarokotse akarima k'igikoni kera amashu ariko se aba bagome ko banasaba munsi bongeye none himbaho n'imisumari byo kubaza indi nguge nzabibona ahamagara famiye Nawa mumumpere nawa kwiriye icyubahiro yakoze ibintu byiba yakoze ibintu tukigenderamo nanu uriya mwana yakoze ibintu byiza muje mumushima nabibonye iri jambo ndisomye saa cyenda numva riranyoheye ndavuga nti mutunota duke bashobora kumpa ndarivuga abakoresheje inama famiye yarayibwira ati rero inzi ikintu gishobora gutuma Imana irahira ntizongere kurimbuza isi amazi ngiye kugikora abiwe baturakora iki ati ngiye kugira igitambo muvugiye ngo hari imbaraga z'igitambo ubundi niko nshatse kukuganiza nuko nanyuzi kure kandi Kigali hari amashumbi nshaka gutamba igitambo ndayegereza ikimasa cyiza ndashimira Noa ngo mu nyamaswa zitazira n'amatungo atazira arabyegeranya ashyira mbingwi arenyegeza kubitamo ibihumura neza kubitamo utwatsi duhumura manuriramo uduti tugira amavuta yinikizamo imishishito birinduramo inyama z'imyijima kubita mwivuta muvuge ngo arabikaranga neza kugira ngo bihumure abitunganiriza Imana amaze kubitunganya ngo agahumuro kavuyemo kaba karazamutse arenyegeza karazamuka kaba kageze imbere y'Imana ahandi Imana yishaye ngo bihumuriye iravuga ngo impumuro iturutse barabwira abamarayika batumva rero mu isi hari umugabo utekereje kugutambira igitambo yitwa Noa iyi mpumuro ni iy'ibintu Noa ari gukora batesa ari gusaba iki ngo yakwishimiye
gahunda mwagiranye ejo bundi ingogo zagaramye ngo ariko ukamurokora abona ko yagutambira akantu none akantu akoherereje ngo nawe nuzu ukabona nyine uzumenya ko hari akantu wamukoreye nawe igihe igihimbogo zarerembaga mu mazi ngo yabaga riunguruka kabona ibintu wakoze ni byiza ngo igihe abagabo bakomeye barerembaga mu mazi ngo yarabibonaga kabona Sasufi ngo yaranezerwe nyine akakotsi kazamutse nakinyurwa ryanowa ngo ariko nari kugutereta ngo nurakara uzagabanye gake kuko uburakari wagize bwari bufite umuvuduko na vitensi ngo yabonye na kamera zakwandikira ahubwo bira bintu wakoze ati byigeho icyo ashaka nukugabanya umuvuduko w'uburakari ati kandi ukamenya ko nakorara amahoro izabiriho hari igihe rero hagira ucumuruka zibura amarembo y'ikuzimu ukamenya ko muri Betelehemu hashobora guturumbuka mu icyaha ukongera ukabura rubiye ukamenya ko muri Alliance hari nk'uwakora igicumuro ubwo rero ngo gira akantu wamutangariza giro mwicaranye ngo ibirahagurutse ibigize ute muvuge ngo kubera igitambo ndifurije igitambo gihagurutse imana ku ntebe ibi bintu wakoze abo turi kumwe muramvugira ngo amen mbere uwo mwicaranye umukono umubwire ngo utambe igitambo gihagurutse imana wowe ntupfe kugenda gusa ngo uvuge ngo natambye urugendo wagize imodoka wazanye inzara wararanye amajoro wabyutse indirimbo waririmbye inanga uri gucuranga ibyuma wari wikoreye amaturo watuye repetisiyo mwakoze byari bikwiye guhagurutsa imana ikabereka ko yanyuzwe ngibirahagurutse yo kabyara ngibibwiye Nowa iramutuma uhita umva uko mvuganye nawe kuva ubu kugeza impande ivuze Ticyari cyo ndakabura umwuka we wowe ufite ibitambo watambye bitazageza no mu kwa mbere we yagitambye uri ururembo rwa muhoza ari hariye atari yavuka buri ari kugendera ku icyo Nowa yatambye kuko dufite icyizere ko itazongera kurimbuza isamazi kubera agahene n'agakaka Nowa yashize kujya hasize imyaka myinshi ADEPR itaragera mu Rwanda Nowa yari yaragitambye ariko ubu turi mu munezero w'imbaraga z'igitambo cya Nowa ko tutazongera kurimbuzwa n'amazi kuko igitambo cya Nowa cyahumuriye Imana bitera gufata umwanzuro kabiri mvuga oya muretse turakomera mu mashirimwe harundi ngiye kuvuga undi aleluya niba ngwaraza tangariza abantu ngo abazavuka muri 2010 80 90 n'abamunezero bavuka 6-6 muzababwire ko hari igitambo Nowa yigeze atamba kigakuraho burundu umujinya w'Imana baje barya banezererwe nubwo imvura yagwa izahita ariko iyo ku bwa Nowa ikuweho no kunyurwa n'Imana n'impumuro y'igitambo cye uwo navuze bwira uwo mwicaranye ngo ntutahe utamenye uko bigenze weho ntutahe utamenye uko bigenze ntabwo ari ugutamba ngo utahe gusa ahubwo urategereza uvuga uti si ikinatambye yakemeye yakigaye yacyanze ni icyangwa uzaza n'ikindi ni icyemera uhimbaza Imana Eliya nawe muramvugira ngo amena ngo akaje mu butumwa abakonikoni bati nguko bishagagura ariko imitsi hinarara ngo akabona abantu batashe bahetamya amatako kubera abahanuzi ba Bayali n'abakonikoni ngo akongera akaja kuririmba ati simba ngane riboko ngo abadamuka akaguruka akaba kagendeye ko ngo kababwira atari ko nubwo hari Imana hari abakonikoni n'abahanuzi ba Bayali ngo hageze ati uwiteka niwe Mana bagasubira inyuma baravuga bati iyo asenga ntabwo ari Imana ngo hageze ati dufite Imana ihagarika imvura ngo bakamuca ruhinga inyuma bavuga bati iyo nta Mana irimo baramukosora akavuga Imana akavuga Bayali akavuga ishobora byose bakavuga Dagoni iro mwishare nyengo baba bamuteye uburakati
bamuteye uburakara aravuga ati nimubishobora muvuge ngo bamutere umujinya ariko ni umujinya mutagatifu aravuga ati akagasuzuguro ko kuririmbana n'abantu ubuzengurutse mu iriteraniro wasanga abantu benshi bafite ibimenyetso by'abakonikoni n'abarozikazi bamwe bamaze kubyihanganira ngo nta wangu kwabaye nahubwo amahembe bagitsikuniyaha undi bakakiroha hano mu rukenyerero ngo hahiga uwihanganira ibimugerageza undi ukuguru bakakurebesha iyi ngo ihanganira ijoro ngo utegereze igitondo ngo inkoko yabikitabika undi bagafunganya ababyeyi ngo na Sara arahoze nyine abasenga baranyuzwe nyine undi bagatanga inyatsi bati nk'uko ubwoya bw'imbeba butunguka ariko azacuruza ntiyunguke agacuruza agashora miliyoni akavana mwane ngo n'ubutari ubu bwagize gute ngo bwarakeye ngo shinyiriza ngo hari kurira kwararira umuntu undake bakavuga bati umunsi y'imbeba yageze mu biro by'umwami ariho azagira akazi diplome bakayizinga nawe akavuga ngo n'abatayigira barahoze nyine abantu baranyuzwe nyine mani baba baranyuzwe barashigirije washigiriza ngo shinyiriza ngo imbaraga ziba zihari undi bakavuga bati nk'uko iki gisiga cyangara ariko umukobwa we yangara umukobwa akamara intara boshe mu kerarugendo ngo ntacyo ngo nzabana basigaye bwira umwicaranye ngo ntukanyugwe no gukora kwa Satani ababyanze muvuge ngo turabyanze mukomere Imana mu mashi hari ikirambiwe haleluya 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 abasimu barakora ku bwa Eliya uwishakiye akamama ngo babone umugabo arakenye bati nk'uko bikuri nka mu rugo ariko bimukuriwe umudamu akaba arigendeye umugabo akaja araza we nyine ku rusengero ngo mbo ngo nizeye Imana ngo yari yaramumpaye n'undi zamumpa nawe niba mujana yego ngo yaranyuzwe umuntu akagura imodoka ku wa mbere ku wa kabiri gatangira gukorora boshi yari urusenda rw'injuru bakamuhamagara ngo ibyo bibaho mu buzima ngo se kwa musadarafi ngo ibyo bibaho naho n'abazimu bamuteye ngo arihangana ariko ndashimira umuhungu witwa Eliya wanze agasuzuguro ka Bayali n'ak'abadayimoni nkabatangariza ko uyu munsi hari igitambo gikuraho agasuzuguro k'abadayimoni hari igitambo gikura agasuzuguro iwawe hari igitambo gikura agasuzuguro muri korari urukundo hari igitambo gikura agasuzuguro ku bashumba hari igitambo gikura agasuzuguro ku bakobwa hari igitambo gikura agasuzuguro muri Alliance hari igitambo kibasha gukura agasuzuguro ku mudamu wawe muvuge ngo kirahari kandi tugiye kugitamba abumva bishoboka bavuge ngo amen komaze haleluya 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 mperutse gusura umugabo nsanga akaboko kagize gutya ndamubwira ariko ndizeye dusenge turebe ko wenda niyitabikorera ko wasenze yabikorera ibiryo byawe ndiye none aya masamaki ndiye n'izi nyama ndi umushumba ndi n'umupastoro muzehe rwose ubu ndabiriye kutambyaye murabizi ko ngira ukuri mvugisha ukuri kumbamo buri icyo ntakubwiye abari ntacyo mwandi dufashe kandi tugerereza arambwira ati rero uku kuboko ni indwara yanjye ni indwara ati ni indwara yanjye nabatijwe ngo ufite nsezerana ngo ufite nuku kwibereye ndamubaza ntese ni impano y'Imana cyangwa n'abagome arambwira ati nabonye kuza none se ufite bibiliya yego wibaniye nako ati nta najana icyifuzo ngo ngiye kugusengera ati iy'Imana yagusize niyo kuzaba
Niba Uwiteka yari yagenye ngo bampereza akanyana ndavuga intaha mwuka we ngiye kubikora ariko nkumva Satani ari kumbwira ngo uramwara nk'abamusengeye mbere ngo n'abambere ntibari bose ariko nkumva ijwi riri kumbwira ngo shira amakanyabugabo ngo nta muntu ufite ibiro bingana guca umwaranaga impano z'umwuka wera biro mwicaranye ngo shira amakanyabugabo abagashizemo muvuge ngo haleluya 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 ye ubundi habaho kwihangana hakabaho kwihambira hakabaho kwihambadika ubyihanganira icyo gihe ukabyihambiraho ibyanzu ukabyihambadikaho bitakwica ukabyisha none niba warihanganye ihambire niba warihambiye ihambadike niba warihambaditse byiyahureho ayo ni amagambo ane tugiye gukoresha nibyangara barakari iwawe tuzaza gukorera iteraniro iwawe nta bantu b'abanyamwuka babyizeye nta banyamwuka babyizeye barahari ntabahari mwembera ko iki gitambo cyakubita ibyananiranye cyamanura imana bagataha baravuga ngo Uwiteka niwe dore ikosa mugira mutura imana nk'aho muyirusha ubukire mujye muyitura ariko muyibaze ko bwayigezeho ndigushimira hari umugabo yavuze ngo mana niba utananshubije nk'ikimenyetso cy'ibyiza ye sintahe ndongowe ariko ntahe nzi ko nzarongoka nyima umugabo ariko mbi ikimenyetso ko ari mu nzira mbe ntegereje nzi ko teri date nza we nubwo itaguha imodoka ariko iguha ikimenyetso cy'ibyiza kwiye utege ihagarara yego ubwiye uteze ihagarara wenda niyo uzaguriza biro mwicaranye ngo iguhe ikimenyetso cy'ibyiza kirahari ntagihari niba utazanaseka niba utazanaseka ikirigite nuseka urabuzaseka batagukirigise iyi mana igira c'est qu'on appelle quoi c'est témoignage de satisfaction satisfait inyurwa y'imana hari igihe inyurwa ntiguha ifaranga ariko ikaguha iryo kugura mukaru kikaba ikimenyetso kuzagura n'icy'amata je vous donne un exemple kambaho urugero kera nta kote nagiraga ariko abo nasuye hari uwo nasuye ampa n'ibitankwiye ndavuga inti ariko nubwo bitankwiye birahenze iki ni ikimenyetso ko hari igihe nzambara ibintu biba bimanutse muri gahunda na bigenda bigerage nshura ikimenyetso cy'iki uyu munsi ushura ikimenyetso cy'ibyiza korara amahoro iraho ikimenyetso cy'uru rugendo kirahari ntagihari ariyanse haleluya Betelehemu habari zako muko bye Mungu yuko hapa ndatangaye cyane mbo njambo ni nkono yatetse ibishimbo hakaba igipfuba urapfuba ntunatohe wenda pfuba mu iteraniro ariko werekane ko wagize mu nkono uzinga imipfunya biro mwicaranye ngo nibipfubyo bizinga imipfunya kirakwerekana kiti nubwo napfubye nageze mu nkono erekana ko wageze imbere y'imana erekana ko wageze imbere y'imana ifite imbaraga haleluya haleluya eliya ategura igitambo n'ababayari barategura ndamushimiye buriya hari abazimu yishe n'ubu baba bari kudukoraho kuko niyo yaraba yarakubise 450 twabirongeyemo
None iyo babaha iyo bagumaho ubu barabyaya bangana iki? Yee fata abantu 150 ufata n'imyaka 1000 buri wese umuha umwana 450 personnes fois 1000 ça fait combien? None horata ariko haleluya ntabwo nize ariko akanakamenyetso ko nagezeyo singa fite se hashuri busa abatuma harabazamura sambiri bakabwira ko kano niko karabaryohera cyane nuwaje agwanye n'umugore ni nkavuga uragera y'umusaba imbabazi ngo bakabwira abantu batari koko mutatashe ngo bakavuga bati rero aha hari amakipe abiri yose yaje gutamba dushaka kureba ikipe iratamba umuriro ukagira ute ukamanuka saa yine ziragera baravuga ariko ntimurambirwa abantu batirekada dushaka kureba ikipe imana ishigikiye iratamba umuriro ukagira ute ukamanuka giro mwicaranye ngo saa sita ziragera saa sita zigira ute mubwire ngo abantu banga gutaha aravuga nta turataha dutegereje kureba uratsinda n'uratsinda saa saba imana ikabwira rito mvuko mvuganye naho ndabamwaza ndaba ndabacucuma ndabarindagiza ndabahinaga ndabadudufa ngo eriya akagaruka hano na bayari kababesha bwira uwo mwicaranye ngo na bayari kababesha aba bayari kababesha ndabashigikiye ndabakomeje dore n'umwe mwe muri benshi muri defosiya ndakoresha imibare myinshi muramumwaza n'imana ikaza ira sika igihe uratamba nibwo ndaza mubwira ngo iraza iraza iri hano ntayihari murayumva ntabwo muri kuyumva irakora ntabwo irakora irabamwaza ntabwo irabamwaza bwira uwo mwicaranye ngo ibaguceho muhereza umukono umubwire ngo iguceho abakonikoni iguceho ababayari iguceho amahembe iguceho rubaga impande iguceho za mibe iguceho za diyabete iguceho imikasiro iguceho imyaku iguceho igihombo iguceho abakonikoni iguceho ibihato iguceho uburozi iguceho imitsi iguceho umuvuduko iguceho amadeni ababyizeye muhaguruke mutere haleluya imana ibigucaho irabigucaho ibigucaho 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 hari ibintu imana yigeze igucaho byagusuzuguye ibigucaho ariko mvuka ivuganye nawe hari ibindi ishaka kugucaho hari udusigisigi twasigaye igiye kutugucaho urakoze mwana urakoze abo yaciyeho ubukene muvuge ngo amen abo yaciyeho ibyaha muvuge ngo yabiduciyeho abo yaciyeho amahembe muvuge ngo amahembe yaraduhunze bwira muri kumwe ngo n'uyu munsi hari ibyo irakora kamuhaguruke mwihangane muhaguruke Betelehemu ihaguruke amahori desika dema ariyansi ihaguruke impuhe zihaguruke n'abashumba bahaguruke utuyoboye yegere hino numvishe data hari icyo yishimiye hari akantu kageze ku mana hari ibintu abantu baravuga utashe hari ibyo bazavuga ejo bombereka amaso yawe irabishoboye ntabwo ibishoboye muvuge ngo iki gitambo ihangane uvuge ngo iki gitambo cy'uyu munsi ntago muri kubiha agaciro muvuge ngo gihumuriye imana korara amahoro we bihumuriye imana ayo mwasenze yageze ku mana izi ndirimbo zigeze ku mana urukundo we bigeze ku mana
iti kigeze kuma ako wakoze kageze kuma ubwitange bwawe bigeze kuma esanse wanywesheje ngo utware abantu bigeze kuma amajoro waraye ageze kuma rambura ukoboko kw'iburyo uvuge ngo bigereshe maze guha ikimenyetso muvuge ngo kibyiza ninginga mushumba hamagara imana yibwire ngo ibi bitambo twatambye nibindi tugiye gutamba bigere ku mana senga imana imana data wa twese waruri kumwe na Noa ibyo dufite ibimenyetso waruri kumwe na Eliya ibyo turabyemera cyane uyu munsi Eliya yagiye mu ijuru Noa nawe yarapfuye ariko twebwe turiho nitwe duhari nitwe turiho nitwe turirimba nitwe tuvuga gukomera kwawe nitwe tuvuga imbaraga zawe jambo ryawe rikavuga ngo kwaruri kera kwaruri ku musozi wa Karumeli n'uyu munsi muri aya masaha ni kuri kukuri Imana idahinduka aba bantu batambye igitambo batera intambwe baza mu nzu yitiriwe izina ryawe nawe bagirire neza ubarebana amaso y'imbabazi bwa burwayi bwanze gukira bwasengewe igihe kirekire bakajya mu butayu ntibakire bakajya mu bitaro bito n'ibikuru ntibakire duhamagaye Imana yo mu ijuru duhamagaye Imana yo mu ijuru duhamagaye Imana ishobora byose duhamagaye Imana ivuga bikaba duhamagaye Imana yari kumwe na Eliya